uriya ni Gerard aragiye yiboneye Vava, wowe uhise utangira kumuhamagara, undi nawe ahise amuhamagara n'undi n'undi, azamo n'akandi kantu nako katatuma mbura kubumva impamvu mugarukaho mugashaka kubihuza na dosiye y'uwo yise musaza we, gashobora kugaragara nk'aho ari ukujijisha kugira ngo abantu bibagirwe ya dosiye noneho bakomeze. Turabasuhuje abadukurikiye kuri Primo Media Rwanda. Muri aka kanya rero turi kumwe na Andy Bugingo. Andy, muraho neza. Muraho Bwana Karinijabo. Wari uri kureba imvubu se? Oya, narebaga mu nyuguti. Muri iyi minsi rero hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri YouTube ndetse no ku ma WhatsApp y'abantu barahererekanya amashusho n'amajwi y'umukobwa witwa Valentine, uvuga ko ari mwene wabo na Bamporiki Edouard, wahoze ari umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco. Bamporiki rero kugeza ubu ntabwo dosiye tuzi ngo igeze, ariko tugiye kwirebera cyane kuri uyu Valentine urimo aririmba ngo dore imbogo, dore impara, dore imvubu. Imbogo, dore imvubu, dore impara. Arimo aragarukaho cyane, abantu bakibaza bati trend yaje. Andy Bugingo nk'umuntu ukurikirana ibibera ku mbuga nkoranyambaga, inkundura urayibona ute? Murakoze hamwe n'abakurikiye Primo Media Rwanda, ndabasuhuje. Nk'uko yabivuze nitwa Andy Bugingo. Uragira uti imbogo urabibona gute? Mu iminsi abantu bararushye bakeneye ibintu bibaruhura impande n'impande, iyo ugize amahirwe rero ukabona umuntu ugufasha ku iyo serivisi yo kuruhuka uba watangiye kubona ibisubizo. Uriya rero ni umuntu waje, uretse wenda abantu bashobora gutangira bakibaza ngo iriya ndirimbo ngo turayishyira mu byuma ngo bikagorana, ariko afite impano yabashije gusetsa abantu. Icyo ni ikintu abantu bose bemeranyaho, wenda iby'uko aririmba, iby'amagambo aririmba bijye ku ruhande, ni impano ye yagaragaye kuko yaradusekeje impande n'impande. Ukabona abantu umuntu arihereye ari kwiririmbira dore imbogo, icyo kintu ukumva. Cyakora hari abagiye bakunda kubivanga nk'uko nawe wari ubikomojeho ati dosiye ya Bamporiki. Ku rundi ruhande uretse ko yavuze ko ari bafitanye isano, ariko gukomeza kubigarura cyane ntabwo yigeze ashaka ko ibyo ngibyo byaba ikintu abanza imbere, ahubwo yashatse kugaragara nka we anagaragaza ikintu ashoboye. Abandi banyamakuru rero namwe kubera mwabonye ikintu twebwe ababakurikira dukunda mukomeza guhata aho ngaho, hakaba hazamo n'akandi kantu nako katatuma mbura kubumva impamvu mugarukaho mugashaka kubihuza na dosiye y'uwo yise musaza we, gashobora kugaragara nk'aho ari ukujijisha kugira ngo abantu bibagirwe ya dosiye noneho bakomeze biyumvire ya mpano nshyashya yavutse. Umwe yahoze ari umuhanzi n'undi havutse undi muhanzi n'ubundi muri wa muryango, gukomeza kwigendera aho ngaho abantu mwakomezaga kugenda mukubaganisha. Ndibuka nawe wigeze kumuhamagara ugira ngo umubaze ngo ku bya musaza we ngo niki ni uko baba umuryango niki. Ikiganiro nigeze kugikurikira, urumva niba abantu bari bari ku urwo rwego rw'uko bari kumubaza akagaragaza ko abashije gusubiza ibyo ibyazi mujyana muri politike, kuko urwego rwe ntago ari urwo ngo rwana nababwira ati n'amashuri yanjye ntanyemerera kujya mu ibyo bintu. Ukambaza ati ni iki? Ntago ngiye kuvuga nka wa wundi urimo arasenga ngo imbogo zimuve mu mutwe, ahubwo ndavuga ngo reka tubanze turebe impano arayifite. Nibyo, ntabwo abantu bari bujye kubijyaho impaka n'iki. Wenda ashobora kuba ingorane yagize ari uko yavutse mu muryango w'umuntu wahoze ari umustari, abantu bagahita bashaka kubihuza cyane na wa muryango avukamo na wa mustari wawubanjemo. Ariko ngira ngo murabibona itangazamakuru ibisubizo agenda atanga ni ibisubizo birimo ubwenge,
kurundi ruhande rero kuvuga ngo ngo ndabibona gute. Okay, mbibona nkuko namwe mubibona arimo aratwika. Ariko wowe nk'umusesenguzi ntukwiye kwibona nk'abandi. Nawe guse waba uri umusesenguzi gutubibona nkuko nabandi babibona. Oya, ahubwo aho ngaho urimo uravuga ngo sinkwiye kubibona nkuko abandi babibona. Mbibona nk'uko abandi babibona, ahubwo nkaba nshora kureba. Ubona ari iki kibyihisha inyuma wowe? Ikibyihisha inyuma nuko abantu bose bajya muri iyo si yo guseka no gushamaduka bakareka bya bindi bigora intekerezo bya bindi byo kwibaza ngo ese ko ndeba ubukene ubukire butari kugenda neza babaye babishyize ku ruhande, ese ko numva inzara, ko numva babaye babishyize aho ngaho bagiye mu isi iyo si nyine yo kwentertaininga yo kwishima, sibyo? Muzabibona ibintu nk'ibi bigenda bizamuka mu gihe, kandi ni na ngombwa bishobora no kufasha no ku rundi ruhande. Niba abantu bari aho kugira ngo abantu bibaze ibintu batari bugire icyo babikoraho, iyo habonetse umuntu nk'uri uri bubafashe kubirenga, ni ikintu cyiza. Rero kuvuga ngo mbibona gute mbigira gute, mbibona nk'umuntu uri gufasha abantu kubaho mu buzima bukomeye, kubaho mu bisubizo by'ibibazo bibarenze, gukomeza kwibaza ngo runaka ngo ubundi ngo dosiye ya runaka igeze he, babivemo ahubwo binjire muri entertainment bishime bibyinira imbogo. Ku ruhande rumwe nge nuko nabibona, kandi ndumva nta wampora ko ariko mbibona. Uragira uti bigamije kurangaza abantu ngo bibagirwe iriya dosiye. Kwibagirwa dosiye abampora iki se? Biroroshye mu gihe n'umwanya we nta wundi muntu urashyirwamo. Kwibagirwa aho ngaho uzanyemo kwibagirwa, haba hazanye n'ushaka kwibagiza abantu n'inyungu yaba bifitemo. Simpamya ko kwibagirwa ari nyirubwite ntakeneye ko byibagirana, kuko ni rekodi yagize mbi mu buzima, ahubwo yakemera ko bivaho bigakemuka. Ibyo ngibyo ndumva. Ahubwo iki ni ukugabanya tension, ibintu byo gukomeza kuzamuka, abantu bamugerekaho n'ibyaha atakoze. Uriya ni umuntu wakoze ibintu byiza ku gihugu, uriya ni umuntu wafashije abantu kwiyunga, uriya ni umuntu waberetse agerageza gufata extreme ebyiri, nibura bagira ahantu bahurira. Rero umuntu nk'uwo ngo wakoze ibintu bikomeye, kuvuga ngo byibagirane, no, byibagirana bite se? Iriya ni rekodi muri rekodi nyinshi yagize. Ahubwo iyo tansiyo yo kubona ibibi kuruta ibyiza yakoze yabigabanutse, abantu akabawe, sibyo? Twikomeza kubona ibibi akabi kamwe ka gatotsi kagiye mu mata, sibyo? N'umuntu njya nkunda kukivuga, ngize amahirwe wenda ubwo noneho ngiye kubivugira imbere ya kamera, nabiganiye n'umuntu ejo bundi ndamubwira nti hari igihe biba ngombwa umuntu akaba ashobora kujya mu buryo bwo kwiyambura ubuntu, sibyo? Cyangwa ubuntu we ubwe ubumuntu akikuraho iyo shusho agakora ibintu birenze kamere y'umuntu. Ibintu Bamporiki yakoze mu iki gihugu ni ibintu kamere y'umuntu gusapotinga bigoye, aho wikuraho ikintu ukareka kuba umuntu uyobowe n'amarangamutima, ahubwo ukagera ubwo ureba ikintu gikenewe mu gihugu ukaba ari cyo ukurikira. Icyo kintu rero kuba wikuye famiye hano, abandi bantu bakubwira ibi ngibi byose ukabishyira ku ruhande, wamara kubishyira ku ruhande wowe ubwawe ukajya kuri gahunda yuko ugiye kureba ikintu kizagira akamaro nyuma y'imyaka ibiri, nyuma y'imyaka icumi, nyuma y'imyaka makumyabiri cyangwa ijana, bizatuma igihugu kiba gitekanye. Ibyo ni ibintu birenze ubushobozi bw'umuntu, kuko umuntu agira amarangamutima, bisaba ko amarangamutima uyashyira ku ruhande. Kandi amarangamutima ni kimwe mu bice bigize umuntu. Kugira ngo uwo muntu akorere muri ubwo buryo busa no kwiyambura amarangamutima, kwiyambura igice kimugize abeho ubwo buzima igihe cyose, biragora. Ahubwo hari igihe biba bimeze nk'aho yagarutse muri rehab akaba yajokinga, ushobora nko kuzabona umuntu w'umusaza ari kujokinga nawe,
burya ntago si ikindi nuko abagira ngo nibura ava ahantu yarari yongera garuke yisanishe nawe. Rero umuntu cyagice niba bigaragara ko yakiyambuye cy'amaranga mutima suko atagikenera ahubwo ashobora kugera hariya yagikenera mu buryo bwo gusa n'ukira n'uworohamo gatoya. Abantu bakavuga ngo kumbi se buriya na wa muntu abaho gutya, buriya se na wa muntu burya na wa aryarya. Abantu bagiye bakura bakurana mu miryango ibamo abasaza, umusaza yajyaga kurya akajya ahantu yiherereye barangiza bakagira ngo umusaza ntajya arya. Umwana yabona umusaza ari kurya nk'ahantu ahagaragara agatangira kuvuga kumbe burya namuze yararya. N'ubundi yaryaga ahubwo hari uburyo yaryaga, yariraga ahiherereye. Ikintu kibaye ni uko umubonye ari kurira hariya. Noneho igihe biba ngombwa hari ibitekerezo biri ayidire, ibitekerezo bya Bamoriki byose byari ayidire, birimo kwa kundi uri buvuge ngo nta kuvangirwa nta ayidire. Hano ku isi rero nujya no mu mashuri twiga ibintu biri ayidire, bakakubwira ngo uyiformire n'uyikurikiza uzatwara umuriro ukura ahangaho ugeze hariya nta nakano na kamwe katakaye. Wakora isolation wagira gute ukazabona umuriro wakuye hariya ari wate 10 ukazajya kugeza hariya zabaye wate 9 kuko wagerageje kubishyira muri pratique hatakara gakeya. N'ubundi rero ibitekerezo biri ayidire nibyo byagiye birema ibyo tubona hano ku isi. Ntabwo rero twavuga ngo byibagirane, nta n'ikintu cyakabaye kiba umugambi wo kwibagiranisha ibyo ngibyo. Record yagize nuko yagize record y'umuntu, umuntu agira ibibi akagira n'ibyiza. Ntabwo dukwiye kubaho turi abantu tubona yuko umuntu umwe yagira ibyiza gusa. Wose yabakiri umuntu abacumanza abagira bate bose nubagenzura nabo uzasanga bafite ibibi n'ibyiza. Umuntu iyo ari kuvuga ibitekerezo ashobora kuza akavuga ibitekerezo nkaho ari umuntu wigirira ibyiza gusa. Oh, nujya ahiherereye ushobora gusanga ukabona ibindi bitandukanye na bya bindi. Rero wenda turi ku icyo ngicyo, ntago ibyavava bishobora kwibagiranisha ibya dosiye ya Bamporiki, kuko ntekereza ko n'inzego z'ubugenzacyaha n'iz'abanyamategeko badakurikira social media cyangwa badakora bashingiye kuri social media, ahubwo bafite uburyo bari codingamo ikirego, bafite uburyo bari codingamo dosiye igakurikiza procedure zose. Ntago rero biriya byaza ngo biyibagiranishe ko ni ibintu byagiye mu nzira ziri administrative, ibindi ni ibintu biri mu buzima buri sociale. Ahubwo nkuko nabikomojeho, we aje kugira ngo abantu babashe kubona nibyo byishimo, abantu bakomeze kuki bunda abantu bakomeza kuzinga umunyu tukiri kuri icyo. Ntabura kubaza Bamporiki yageze i Kigali aza nk'umuhanzi afite impano muri wira muzamuri mugeza n'ahantu rwose ku rwego rushimishije. Vava nawe nkuko ari kwitwa ubwo ni Valentina ageze i Kigali nawe afite impano, twitege Vava ku rwego nk'urwa Bamporiki. Why not? Ibintu ni ibintu bishoboka kandi ikintu cyose kiza ku gihe cyacyo. Bo ho gato hari ikintu abantu tujya twirengagiza, buriya DNA z'abantu nazo ni ikintu gikomeye. Birashoboka ko umuryango wabo urimo abasizi, urimo abahanzi, sibyo? None se twebwe kubera ko musaza we yabanje akaza akagera hejuru, undi nakurikiraho tumucikize tuvuge ngo reka wizamuka, nagira imbaraga akanabyitwaramo neza ashobora no kuzarengaho Bamporiki yageze. Abantu bati nta mashuri, amashuri ejo cyangwa ejo bundi ushobora kumva yatangiye kwiga. Ibyo ni ibintu bishoboka, sibyo? Abantu bati ashobora no kugira amahirwe akabona umujyanama mwiza muri aba bantu bose baba bari kumwe umunsi ku wundi, afashwe agiye mu biganza byiza. Harya gisupusupu byagenze bite? Ntabwo yaje imbuga nkoranyambaga akazifata, ndetse n'ibihangano bye hari n'inama nziza abakomeye yajyaga ajya kuririmbamo, sibyo? Yaje se haciyemo imyaka ingahe?
rero ntago wavuga ngo kubera ko musaza we yagiye akagera hejuru cyane ngo ubwo ngo ndingwa zagarukira hafi ahubwo ndashora kuzana nkurikije n'imbaraga we anazanye kuko ndi yaje social media zitameze nk'uko nguko nkurikije imbaraga vavazanye ashora kuzazamuka cyane akarenga naho bamporiki yageze uti hari gena nanone byabigamije kugira ngo abantu bibagirwe ibibazo bagiye bafite ariko se bavubwe yaba ari ufite uwo mushinga wo kwibagiza abantu ibibazo bafite cyangwa haba hari abamubwira ati ca muri inzira kugira ngo udufashe community bashe kwibagirwa ibibazo ifite cyangwa nibyo byishimo byongere bigaruke mu bantu nk'umusesenguzo urabibona gute bo ho gatoya iyo ukurikiranye akubwira avuga uko yaje Kigali sibyo avuga ko mukuza kwe ku Kigali yarose inzozi bla bla abantu abanyamakuru bazaguhamagara agiye kumva yumva bamuhamagaye ibyo kubemera inzozi kubemera iki bashora kubyemera ariko hariho n'igihe ushobora gusanga ku rundi ruhande hari undi muntu wamuhamagaye nkuko nguko uwo muntu akabari ufite igishushanyo cyose cy'urugendo uko rugomba gukurikirana reka tubifate byombi kuko nago dukwiye gufata ikintu kimwe gutyo gusa nyine niba tugiye ku meza y'ubusesenguzi reka turebe niba koko yarabirose ubwo master plan cyangwa igishushanyo cy'urugendo cyose gifitwe n'Imana niyo izingo iramuzanye azahitinga azagera hehe sibyo hariho n'abamucyura n'abamushaka ngo azime wagire gute nagira ngo mbabwire mujye mureka kwifuriza abantu nabi sibyo mureke umuntu atere imbere utitaye sibyo niba ari ibyo atazi ashobora guhugurwa akabimenya ibyo ngibyo ni ibintu bibaho buriya twese nta muntu uvuka afite ikintu azi ikindi amahirwe yagize igikundiro cyamugaragayeho icyo ngicyo gishobora kuba ari ubwiza bundi bw'Imana yamusize kugira ngo aze ahita nakundwa aho ni ku ruhande rwa rundi rw'uko ibintu byose byatangiriye mu nzozi noneho reka tuve ahandi byo gutangirira mu nzozi reka tuvuge ko byatangiriye ku muntu wamuhamagaye bwa mbere w'umunyamakuru uwo nguwo yaba afite undi mugambi cyangwa ubundi butumwa buvuga ngo genda ukure umuntu hano mu cyaro umuzamure numugeza hanga tuzaba tumaze kubona uyu musaruro wende uzamureke yigenze cyangwa se azajye kuyindi ntambwe ibyo nabyo ni ibintu bishoboka niba ari uwo nguwo rero impamvu zishobora kurenga imwe zishobora kuba ko dukeneye umuhanzi uva mu karere kangaka ejo cyangwa ejo bundi tukajya kumva twumva bahamagaye undi avuye Karongi sibyo cyangwa tukajya kumva twumva bahamagaye undi avuye Nyamagabe tukajya kumva twumva bahamagaye mbega buri karere bagamije kugira ngo kagende kazamuka mu muhanzi izo ni impamvu zivi inyuma tudashobora kumenya uretse ko tugiriwe n'amahirwe wabiteguye ashobora no kubivuga icyo ni kimwe kuzindi impamvu rero hariho n'impamvu z'uko hari ibyegeranyo byagiye bigaragara bivuga ngo abantu ntibishimye ibyo byegeranyo iyo bije ntabwo biceceka nta nubwo ababyakiriye baceceka ahubwo bajya mu buryo bwo kubishakira ibisubizo niba hagize umuntu ugaragarwaho impano yo gusetsa abantu yo kunezeza abantu uwo muntu ashobora kuba yashyirwa mu nshingano yakurikiranwa kugira ngo agende akora uwo mumaro umurimo uwo mumaro w'uko asetsa abantu asusurutsa abantu ni umumaro dukeneye nka societe niba ikigeranyo gikorwa kigashyira kikavuga ngo abantu ntibishimye noneho nihanaza umuntu uvuga ufasha abantu kwishima twebwe dutangire tubigire ibindi bintu byinshi bizemo n'amapolitike no ibyo ngibyo byaba ari nko kutuma tuzaguma hahandi ho kutishima kurande rumwe arishimye ikindi wenda tuvuge arabantu bashobora kuvuga ati byigeze no kubaho mu muziki abantu bakajya bakurikira imiziki y'ahandi hantu cyane
abanyamuziki baricara barabyiga bashaka igisubizo kugira ngo ibyo bintu bikemuke. Nibwo hagiye havuka abahanzi bagiye batandukanye hano muri Kigali, abandi bamwe bagiye muri Amerika, abandi bagiye hehe, ariko abenshi bavutse mu icyo gihe aho umuziki wa hano mu Rwanda wadominwaga n'imiziki yahandi. Kumva umuziki abantu birirwaga biririmbira imiziki yo muri Congo, abandi bari kubyina imiziki yo muri yo mu Bugande, abandi no agahanga n'abashinzwe kubireba babibonye babona impano za hano zirimo ziratsikira. Harimo ababigiyemo bwa mbere baradufasha ibintu birakemuka ku mafilime byabayeho, sibyo? Filime yaba yatwawe ukumva abantu bose bigire muri Nigeria cyangwa bari gukurikirana izahe n'izahe, ubwo igisata gishinzwe amafilime kiba gifite akazi gakomeye ko kugira ngo abone bongere kugaruka bahanga amaso ku mpano za hano mu gihugu. Ubu wenda ni ibintu byo gushimira kuko ku muziki kuri filime uri kubona hano mu gihugu, nibura abantu bari kumva umuziki wo mu gihugu bari kubona filime zo mu gihugu. Ibyo ni ibintu bigenda bibaho. Ariko ku rundi ruhande n'amakuru, amakuru niba abantu bari bamaze kujya mu bintu byo mu manarize ubona barimo banarize ibya hehe n'ibya hehe, ku rundi ruhande ushobora kuvuga ngo no, aba bantu barimo bari kujya kure cyane. Reka tuzane abantu, umuntu ushobora gutuma ibyo ngibyo biba bigabanutsemo gatoya. Ariko ibyo byose ni ibintu bishoboka. Abo bantu urimo urabatsinda, dusobanure neza nk'abakurikiye twumve, n'undi ufite impano wenda uri mu cyaro cy'inyuma Nyagatare, abo bantu bashobora kuzamura umuntu kuyanga agabanye ibibazo abantu bafite mu mutwe bishime, baba bafite aho babarizwa cyane abantu ku giti cyabo, nabwo ushobora kuvuga ngo wakwegera nk'aba ukaba wizeye ko nawe impano ufite ishobora kugira ikimarira abandi bantu. Bo kugera ubu ngubu wenda nkaho YouTube yaziye ni hamwe mu hantu bakora content creator, sibyo? Iyo bimaze kugaragara ko umuntu afite ikintu cyihariye, aba YouTuber usanga aho ari mu icyo cyerekezo bajyamo. YouTube ku rundi ruhande igahita icomekana na media yindi isanzwe. Rero kuvuga ngo abantu bihariye ushobora gusanga atu ari aho ngaho uturiye, sibyo? Kuko ibi ngibi itangazamakuru ryaragiye ryubaka isi nk'umudugudu, ryubaka isi nk'ahantu hamwe, sibyo? Aho ubona abantu bacomekanye amakuru turayabona mu buryo bumwe, mu buryo bworoshye. Ushobora gusanga rero uzazamura umuntu ari ku ruhande rwe, mujya mwumva ukumva bashatse umuntu atanagira telefoni, umuntu nta na telefone agira, bahamagaye umuturanyi we kubera impano y'umwihariko afite, wa muturanyi akabafasha kugera kuri wa muntu ufite ya mpano. Muri make rero icyo nabwira abantu bafite impano ni uko bazishyira habona zikagaragara. Izo mpano zibasha ishobora kutazamurwa nawe wo kuri Kigali Show, ikazamurwa n'uwo kuri Primo Media cyangwa n'abandi mwagiye muwabona. Ariko ku rundi ruhande ntago ari icyo cyonyine abantu babanye hano bajyaga bakora ikiganiro kivuga ngo batuvukamo, sibyo? Izo nzego nazo zirabana mu buryo ubu cyangwa buriya, ugasanga wowe ubana n'undi muntu ukorera ruya rwego akaba yanagutuma kumbwira rero ngo mbwire bande cyangwa mvuge bande, naba ngiye kuvuga nk'uwatangiranye na cya gikorwa. Kandi mugihe nabikubwiraga nakubwiye nti ntago nzi niba koko nk'uko yabivuze byaratangiriye mu nzozi, icyo rero ntago ngiye kuvuga ngo ninde promoter. Tugana wenda ku musozo, n'ubuhe butumwa watanga media cyangwa se itangazamakuru ni imbuga nkoranyambaga bajye bitwara gute mu gihe nk'ikinkundura nk'iyi, cyangwa se n'uyu muhanzi wavutse yitware gute, ubutumwa wamuha ni nk'ubuhe? Bo kimwe nuko nabwira abantu gukora cyane, abantu bo muri content creator bakore cyane. Uriya ni Gerard
aragiye yiboneye Vava, wowe uhise utangira kumuhamagara, undi nawe ahise amuhamagara, n'undi n'undi, bose mugasanga mugiye guhurira ku muntu umwe, ubwo abandi bose mubateye umugongo, ahubwo uriya niba yashyizemo ingufu nyinshi cyane akajya kubona uriya, kuki mwese muhita mushiftinga mujya ahantu hamwe? Ahubwo mwakabaye nawe urwana no kubona indi mpano nayo ikazamuka, indi mpano nayo ikazamuka, noneho tukagera ubwo uturere 30 dufite, wenda buri karere kagiye karimo impano yazamutse izwi, ariko uzanga birimo biravuna bamwe, umuntu bamara kumugeza ahangaha abandi bose bagahita batangira kujyayo, batangira kujyayo, batangira kujyayo. Birashoboka ko hano mu gihugu harimo impano nyinshi, izo mpano zose rero twebwe wenda impa kuvuga waruvuze ngo ndababwira iki abari muri content creator, nababwira ngo courage, mwongere mwimbaraga, mushake impande n'impande, ntaguzi ngo ugukurikira zakunda ibi cyangwa zakunda biriye, ahubwo mushore icyo kintu hariya za Karongi, iyo ngiyo za Nyamasheke, za Rusizi, hariyo hariya abantu b'umwe, hariko hariya abantu bashobora kuza dorimbogo dorimara, hariyo abantu bashobora kuza ukabona neza neza bakoze ibitangaza hano, kandi ukumva n'abantu bari kubaka umuryango, sibyo? N'abantu bari kuzana ibintu bikenewe, noneza niba umuntu azana tukishima nyine, sibyo? Ndabashimiye rero, mukomeze umuhate wanyu, mukomeze mukore, muzamura abo bantu baze, rega n'abantu bakeneye guseka, abantu bakomeze bisekere, abantu babeho kuki abantu bazinga umunya, no reka abantu bisekere, ni igihe nikigera bajye muri za dosiye zubitse, ni kigera bajye mu gutekereza, bajye mu bushakashatsi, ni kigera bajye mu gushaka amakuru ya siyanse, ni kigera bajye mu byegeranyo bya hehe n'ibya hehe, ariko twe guhora mu bintu bimwe. Murakoze, mukomeza kugira impagarike n'ubugingo. Turagushimiye cyane, ni Andy Bugingo yatuganirizaga kubijyanye n'impara n'imbogo turi kubona mu mugi. Nibihano bari kugarukaho cyane kuri social media. Murakoze cyane Andy. Murakoze namwe Primo Media.